Wigeze urwara bakakubwira ko imiti irava mu birometero n'ibirometero? Wumva wihebye, uri ku gitanda wumva ugiye gutakaza ubuzima. Ese ikindi, wigeze wajya mu ndege n'umunsi n'umwe? Ushobora kuba utarayijyamo, ariko kandi ikaba ikunyura hejuru buri munsi, mu gitondo se, saa sita se, nimugoroba. Ndavuga drone. Nshuti bakunzi ba IT Fiacre Insight Tech, ntucikwe n'iyi video, ndagusaba kuyireba ikarangira kuko uraza gutungurwa n'ibyageze mu Rwanda. Reka dukurikire. Drone ni iki? Drone benshi bakunze kuvuga ngo ni indege nto itagira umupilote, cyangwa se ni indege nto itagira umuyobozi wayo uyitwara mu gihe iri kuguruka mu kirere. Wakwibaza uti ni ibiki biranga drone? Ni nto kandi iroroheje. Icya kabiri, ntigira umupilote uyirimo. Icya gatatu, ifite moteri n'amababa. Icya kane, ifite kamera. Aha ndabasobanura, drone nyinshi zifite kamera yo gufata amafoto na videwo ziri hejuru. Ikoresha bateri, ikoreshwa kandi mu mirimo itandukanye nk'uko twabigarutseho, mu buvuzi, mu buhinzi, no mu gufata amashusho, no mu kurinda umutekano n'ahandi n'ahandi. Mu magambo make, drone ni indege nto itagira umupilote uyirimo, ikoreshwa mu gutwara ibintu, gufata amashusho no gufasha mu bikorwa bitandukanye by'iterambere. Drone kandi ishobora gukoreshwa mu bidukikije, muri environment cyangwa se environment, aho ishobora kuzenguruka mu kirere, mu maparike, ireba uko inyamaswa zibayeho, nimba hari inyamaswa yarwariye ahantu runaka igatanga amakuru. Drone ikoreshwa nanone mu mutekano w'abaturarwanda ndetse n'abandi muri rusange, aho ishobora kureba ku mipaka uko byifashe, ikareba ibiza bishobora kuba byatwara cyangwa byakwangiza ubuzima bwa benshi mu gihe nk'imvura iri kugwa, cyane ko yo ikora mu bihe byose. Drone kandi ishobora gukoreshwa kandi igakora mu bijyanye n'ibikorwa remezo. Aha twavuga nko gufata amafoto y'ahazubakwa igikorwa runaka, ikindi ikaba yafata amakuru igendeye ku hazacibwa umuhanda. Drone kandi zigaragara mu gice cy'ubuhinzi n'ubworozi, nko mu kuhira imyaka, gutera imiti mu myaka itandukanye, gutwara bimwe mu bikoresho bikoreshwa n'abaveterineri, urugero nk'imiti, gutwara intanga n'ibindi. Murumva ko u Rwanda rukataje mu ikoranabuhanga. Drone ni igisubizo yaziye igihe. Dukomeza gushimira Leta y'u Rwanda ikomeje gukataza mu ikoranabuhanga. Natwe Abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda muri rusange turasabwa kwishimira no gukoresha iryo koranabuhanga. Reka twumve uko abakora mu kigo gishinzwe kugurutsa indege uko babivugaho. Drone si ibikinisho. Drone ni ubuzima burimo kurokorwa. Uzi ko amaraso ashobora kugera ku murwayi aturutse mu kirere mu minota 30 gusa, ndetse no hasi y'iyo minota. Ntiutunguwe? Ku ndege hariho icyo bita GPS. Ubundi rigendera kuri metero 120 uvuye ku butaka, iri hejuru cyane mu kirere bisanzwe. None igeze aho ishyira amaraso igira gute? Iramanuka nyine igaca bugufi. Igihe ahandi umuganga nyine watanze. Bwa busabe aba azi ngo burya iragashyira hano, agahita agenda nyine akaba ariho agasanga. Imaze kukarekura igira gute? Irongera igafunga imiryango, ikongera ikazamuka nk'uko yamanutse. Itaratangira, imbogamizi zari zihari. Uburasirazuba bwose twafatiraga amaraso i Rwamagana. Ese uzi ko drone igira ubwoko bwinshi? Ese waba warigeze ujya mu bukwe ukabonamo drone? Ha, tugiye kurebera hamwe serivisi wasangamo drone, cyane cyane muri iki gihugu cy'u Rwanda, turebe n'akamaro ifitiye Abanyarwanda muri rusange mu buzima. Mbere y'uko drone zitangira gukoreshwa mu buvuzi muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, ivuriro ryategerezaga amasaha menshi bitewe n'ubusabe byatanze cyangwa se bwatanze, imihanda mibi, gutinda kw'amaraso, imvura ikagwa, ibinyabiziga cyangwa se ambulance zigahura n'ibibazo mu muhanda. Muri make, ubuzima bw'umurwayi bwabaga buri mu kaga. Ese aho uri mu cyaro gitandukanye cyangwa se mu mujyi, waba warigeze kubona ambulance ikora mu gihe cy'imvura mu mihanda mibi? Ese waba warigeze kubona imwe mu modoka cyangwa se muri moto z'ibitaro bitandukanye yitumwa cyangwa yoherezwa ku bitaro bikuru igahura n'ubunyereri? Ariko igisubizo cyaraje. Mu Rwanda dusigaye dufite drone. Ndizera wowe uri kureba iyi videwo ishobora no kuba ikunyuze hejuru, iri gutabara umwe mu bakeneye serivisi. Uyu munsi drone iguruka hejuru y'imisozi n'imisozi y'igihugu cyacu, ikageza amaraso mu minota mike aho abayakeneye bari, ubuzima bukarokoka. Hehe no kuzongera guhura na serivisi mbi bitewe no gutinda kubona imiti. Ibyari agahinda igihe urwaye bibaye ibyishimo. Mu gusoza, drone zirimo guhindura cyane urwego rw'ubuvuzi n'iterambere mu Rwanda. Zituma serivisi zitangwa vuba neza kandi mu buryo bwizewe. Icyahoze gifata amasaha cyangwa iminsi ubu gikorwa mu minota mike cyane. Aha twavuga nko mu kugeza amaraso n'ibikoresho by'ubuvuzi mu bice cyangwa mu bitaro by'icyaro cyangwa se mu mavuriro y'icyaro. Ibi bifasha kurokora ubuzima kandi bikagabanya ibibazo biterwa n'imihanda mibi. Aha mu gihe cy'imihanda mibi navuga igihe imvura iri kugwa, amateme yacitse, ibyo byose drone ntabwo ijya ibitekerezaho. Uko u Rwanda rukomeza gutera imbere mu ikoranabuhanga, drone zigaragaza uburyo ikoranabuhanga rishobora kuzamura imibereho y'abantu no guteza imbere ubuzima bwiza ku baturage b'u Rwanda bose. Nasoza ngira nti: ubuzima bwinshi burarokoka buri munsi kubera ikoranabuhanga rya drone. Muri make, drone ni ubuzima, drone ni iterambere. Niba ushaka kumenya byinshi ku ikoranabuhanga rihindura u Rwanda, kanda subscribe, ukore kuri like, ndetse utange inyunganizi arizo comments. Byaba na byiza utanze iyi link ku bandi bagenzi bawe. Muri Nyagasani nabaha umugisha.